Wibi ngoyo dore aho babuze ubwenge, wibi kavana uturere cyangwa Gusubiza gute wajya ugenza ngo ejo muri Kigali ntabwo umuntu aza kubona agacupa nimugoroba ngo ntangije akazi. Ese niba ukuyemo Ni inote y'1000 mbonyemo. Zana nyabiki. Nawe se urabika? Nawe yamenya bike, yamenya. Icyangombwa. Reka tuyagabane. Turagabane, tufate inoti imwe tubicemo kabiri. Ntari tujye no nimugoroba nituza guhura, urumva twebwe nituza. Reka nkore akazi bantu, ibyo bintu uraza kubimbwira nyuma tumaze kurangiza. Akose muze kandi urebe. Wewe reka nkore Jya akazi. kubimubwira, jya kubibwira Wewe boss. Nakubwiye nti reka nimugoroba nitumara guhubuka twarangije akazi ndahigura akantu, hari ikindi kibazo ufite? Njye ntabwo uri buze guhumeka, uzaza uta imyuka ibiri mpari, umunota uzaza ugenda mpari. No gucira hasi nzaba mba mpari, wowe gusa wowe mfate nk'umuntu uzahahora. Ibibazo ni byinshi iyo udafite cash. Ase muze ko watera kuri ubusa y'igihaza ubu ngubu ko ntabwo dufite amafaranga ya boss tukayanywera, kandi mu buzima busanzwe njye nta banga ngira ibanga njyewe nasinziriye. Abantu nkamwe mukajya mugakubitwa n'inkuba ku manywa y'ihangu. Uvuga nawe urakarine, usanze mu kazi k'ububoyi ufite urajyaho n'isyazo, ubundi ntabwo wavukanye na Yezu, ubundi upfana iki na Bikira Mariya? Wewe ntugire icyo uza kuvuga ko n'ubundi twayasangiye. Jewe kubivuga ndinze kumubona. None muzo urimo uragenda nk'umwana w'Imana, none pe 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 pe, kuva nakubona ufite uruhare, nibwo bwa mbere nabona neza ndetse munsi ndishimye pe, ndishimye. Ahubwo nje muze cyakoze mwana we. Aho kugira ngo mve ku nzoga nzasiga abana imusozi. Sibyo nakubwiraga se, wowe ukambwira ngo tuyagabane, urabona uri gufata inoti ukayicamo kabiri. Muzehe, ariko se barabararukuramo, ubu ndasinzira ntarabivugara. Ni akazi kawe. Hiriwe bose. Niko umwuka byara mwe, mubare mumbwire. Gasumu. Si umwana mwiza koko, ntubizi koko muze? Nza nka marayika. Nusa nka marayika. Utyo rwose rero mbonera kukubaza ngo nta mafaranga yanjye mwakuye mu myenda yanjye koko? Amaki? Amafaranga. Ubu sinayabona gute udaheruka no kumpemba? Guteze. Niko Gasumu, wambwije ukuri koko, mumbwire. Muze, mbwize ukuri, nawe urakuze rwose, amafaranga uzi ukuntu avuna. Nta mafaranga wabonye koko? Nakabura imfura yanjye, sinzi n'ayo mafaranga niba ngo ari ubwoko ki. Ariko se muze, waretse kurahira gutyo koko? Ko n'umuntu apfusha nyina koko agira ngo yirengere, wambara ukambwiza ukuri. Gasumu, wambwije ukuri. Yemeruka kubona amafaranga, maze imyaka ingahe utampemba? Ninde ubagura muze, ninde ubagura inzoga? Oya, mumbwire niba atari mwebwe mufite amafaranga rwose. Njyewe umbwira ko ayafite ndanamuhemba, ndanamuhaho rwose. Oya, inzoga muze yagurishije ikibwana cy'ingurube. Akigusha cyatavuye aha ngaha. Muze nawe. Gasumu, ntabwo ndi mu mikino, Gasumu, ntabwo ndi mu mikino ya kigogi. Nshaka amafaranga ngenda nifite hano mu mufuka. Muzi ko amafaranga nari nifite hano nari ngiye gutwerera umuntu ukomeye cyane. Mwe wari wahura na generali mu buzima bwawe? Wimbwira ngo ba bandi wari wahura na generali wa kigoryi neza, ubwo ukunda ko nari ngiye kumutwerera, rero nabimubwiye ngo ngiye kuyamwoherereza. Mbabara umbwize ukuri, Gasumu. Muze, wambwiye ko ase muze kutavuga ko. Erega ibyo uri kumbwira, nta mafaranga yawe nabonye rwose. Nayanjye se ko nari mubwiye ko ngiye kuyatwerera? Gasumu, mbwiza ukuri. Ubwo ni amafaranga yo gukoresha ubukwe. None se ntabwo byumva koko, Gasumu? Ntabwo njye nigeze Gutwerera umuntu ukomeye cyane mu gihugu. Jewe rwose, njyewe Gasumuni, nta mafaranga nigeze mbona. Muzehe yagurishije ikibwana cy'ingurube. Yakigurishije ryari atavuye aha ngaha, Gasumu? Umugore w'ejo yaje hano. Ase Gasumu, waciye n'izamba kuko ukambwira ko yabonye. Oya, ntabwo njye nabonye. Muze koko wakoreye Imana ukanga Satani ko. Nari mfite Ubu koko bagurishije ikibwana cy'ingurube kubera ko maze iminsi ntahembwa. Mukigurisha ryari se muze, ngambwiza ukuri? Bakigurishije baranyoherereza babwira ko nabuze nayo kugura itabi. Nzakugurira unywa n'agatabi. Gasumu, wambwije ukuri koko, mumbaye mumbwire. Njye reka mubwize n'ukuri. Ndahita nguha n'ubutware bwose bw'iki gipangu. Yewe. Umva se, buretse gato, n'uyu musaza umukontorore, n'abari abashiki banjye bakontorore, nanjye kandi nzajya nkora icyo umbwiye, ariko ari amafaranga yawe rwose, sibyo Gusa Gasuku? Yaba ayo mafaranga nayabonye, nari kwemera njyewe nkahita nkukontorora, ukazaza unamfurira, ugakoropa toilette, ukoza ibintu byose ukabikora, ariko ntabwo. Waretse amagambo y'ubusinzi, Gasumuni, Gasumuni, gasuzuguri, wambwije ukuri. Koko mbura amafaranga kuko nanjye gutwera ndakura ahandi. Ariko boss, kuba uzi ko mwubaha kandi nkaba nagutinya, ubu koko. Se nabishyize kuko yaba agiye koko, ariko ndibuka neza ko yari ari mu ipantaro. Yajya aho yatera mu cyumba cyanjye, aba ntabwo ngewe kare. Wamfashije. Amafaranga yo gutwerera abageni. Wamfashije koko ukambwiza ukuri. Amafaranga y'abageni. Ni Gasumuni watwese kuguramo inzoga. Ntayo nigeze mbona rwose. Ntayo wabonye? Ntayo nabonye. Muze, nimenya ko mubirimo, muze ko nzagutamira nkakumira bunguri, muze ko nzaguharura noneho nkakongerera uruhara. Muze. Gasumuni, igabanya umunwa muremure, wambaye amafaranga yanjye kuko mwigendera. Ubu koko mbeshya umuntu ungana kuriya, umuntu ukomeye ako Gasumuni, wari wahura na generali koko? Ngambwiza ukuri. Ahubwo ni nahure nawe. None se Nta koko? Nubwo njye nshaka kuzahura nabo bajenerali bafite n'imbunda, reka njye ni n'imbunda. Muze, ayo mafaranga uzi ko aba ariho abageni. Gasumuni, reka mbihorere, ntacyo, reka mbihorere. Rero wewe nagurushije ubwenge, amafaranga y'abandi urayajyana, ariko se ubundi watanze inoti imwe y'1000, baduhaye amayoga menshi cyane, kandi banakubwiye ngo ejo uzagaruke, aho kugira ngo ejo uzansige nzarara nakuziritse amaguru kugira ngo nugenda mbyumve. Nibyo nakubwiraga wowe, ni genza gake, inzu n'amafaranga ngo tuyashe tuyagabane. Ubonaga inoti wari kuyifata ukayica, wajya kuyitanga ugiye guhaha bakayemera. Ariko se ubundi buriya boss ko yirirwa hano, akava hano agiye ku kazi, akatajya ajya hanze, aya mafaranga baduhaye ibiyoga byose tukabimenya, akomeze yose kugura inzoga, uri umugabo pe! Ninorora nanjye nzi umuze, ni ukuri nanjye nzakugurira, nanjye boss nzaza mucunga, nanjye nzamiba, nanjye ngugurire. Ubundi se ntikirirwa kinkata ngo ni ngugure? Ubundi icyo izina ryacyo uzi ko n'abazimu baryumva bagahaba. Ngo ni Goliyati. Hari akagoriyata mu busa, njye niyo yanyirukana none ntabwo njye nabura ahantu njya. Kandi wowe muzehe, ejo ukaramuka usubiye kunywa inzoga tutajyanye, amafaranga ya boss uzahita uyaruka, nzahita mbivuga, amafaranga y'abageni uko wowe wayajyanye. Kandi n'abariya nabo niba ugenda ubabwiye ko nshaka 1000 cyo kugura boxer, urumva? Noneho nyuma yo kugura boxer, uzi ko nanjye nsigaye mfite umukunzi mu bw'inzoga wanyweye, n'izi nkweto ngenda ziguhaye rwose. Ubundi icyo mpfa nawe ni amagambo yawe. Izo tuzasubirana. Ubu rero ni bya bindi babyita kugwa gitumo. Simbafashe ngo nta haguruka kaburimbo muheto. Amafaranga ngo yakuye? Hita umbwiza ukuri nonangaha. Byose nabyiyumviye. Utambwiye ukunda kugabura isabune. Muze. Gasumu. Muze, muze. Ndakwica. Muze. Mbwiza ukuri. Muze, wazanye sino jyawe mu mahanga. Ntunkangishe iby'imyaka cyangwa urwo ruhara rwawe. Icara aha ngaha nawe. Njye nakwibye. Gasumu. Mumbwize ukuri. Amafaranga mwanyweye mwakuye hehe? Izi nzoga nizo muze mwerekana umusifuzi. Genda. Genda. Haguruka. Muze. Nimutahanyereka. Muze wa. Nimutahanyereka mwebwe. Ibi bihaza ndabitobora. Ndabitoza imisumari. Urabyumva? Nta n'isoni. Mbatakambira ntimunyumve, ndi boss wanyu. Muze, wabivuze. Mwoze hano. Mwana baroha mu cyobo, ngewe buriya niko mwanitwa Goliyati mwa mahemu. Gasumu. Gasumu. Kandi. Karame mabuja. Burya ipantaro bambaye ni bwoko? Ahubwo yaranacitse, yacikaguritse, boss ntabwo aheruka kumpemba. Reka, utarebye mu nzu bya kera. Hari mwebwe muba muri iyo nzu? None se nitwe twari twari? Ahantu ariko nigeze kubona uruhara, mwabaza Ariko muzehe. Ikintu cyose ni uruhara. None se Nyamara iyo mico yo kwiba ntabwo yabaga hano mbere. Nanjye ntabwo njya niba mu rugo. None se itara ryijyanye? Ikintu nshaka kumenya, itara ryijyanye? Ntabwo nzamenya byagiye rwose, ariko wabaza muzehe. Zanyu itara nimurishake, musaza wanjye itari yaje. Muzehe! Akaribura. Muzehe, muzehe! Yego. Itara ry'abandi ryagiye. Naho kandi biri kugira Imana. Ugiye kongera kuneza, ugiye kongera kuneza. Niko. Bose. Inama zibiri amatara nawe uri hino. Uzajya wiba amatara, babeshyira bari kubika amatara. Akumiro ni agacuma nta kesa bakoramo, reka ntawe barakiriye kuwava kurahura. Niko sera. Burya ngo agahinda gashira kandi kageze ibagara, kuko barabivuze. Niko. Iyo tara nahuye naryo. Ese muze, wabwira yuko itara ryavuye muri mo hariya? Oya. Bararyakira, bagishyiramo, bakizana. Niba ari ankete, niba ari iki mujya kubikora haryo sinzi. We. Ntabwo mbizi. Ntabwo mugiye kuba wigira umumarayika nk'aho wavukanye na Bikira Mariya cyangwa wavukanye na Yezu. Ibyo by'itara rwose mujye kureba abandi mubaza. Wowe we nushaka utyaza umutwe ureba aho nurikura. Aha, babarire cyane. Nduwera ku Mana. Wowe urihige riboneke. Ugenda ushake warishyize. Ninde? Njyewe? Ariko se bahuye wa muntu. Nkeye nk'ibara ry'umweru. Ibyo birakora nushaka uza nk'iryo n'umutuku. Mboye have. Iyo tara naribonye nibwo bahoze bari kuturisha kare. We warasaze, we warabyibagiwe. Naryiboneye kandi barimo kuturisha kare. Ariko ubundi amagambo ubundi ujya kuyavomesha kuri Reka sitasiyo turebe, ya reka essence. turebe. Ngenda ashaka Urebe kureba. urebe iki se? Kubona mbona utangiye gushaka kunkabaka. Ndakubwiye ntibyabuze hariya byose urabireka. Urimo kurebamo ibibona. Ndakubwiye ntibyabuze hariya byose urabireka. Ibiki se? Yampaye nta. Hari ikintu wigeze ubura? Mbwira, hari Ndashaka ikintu kuvuga wabuze? ngo turebe icyo ikintu uhishe. Genda twite. Ibyo ni akazi kawe. Si byo, n'umukondo ntabwo ureba umukondo. Urebwira ukuntu ushobora usigaye twite. Akundi muze ko n'ubundi ufite amagambo menshi. Turekere aho. Uvuye kuraguza. Niko. Ibintu bya hariya bikabura tukabirwa irengero, bikabura tukabirwa irengero naho. Waba wambaye amasengeri z'imfashanyo, wowe niwaza wazarengera izindi mfashanyo zigufasha. Sinkubwiye ngo uzamfashe, ariko ibyo byose. Ese uri ko mbona ungenda inyuma nkaho nagize bodyguard? Ko ngaho komeza. Aho komeza. Ahantu hatari isoko komeza.